Ikaze kuri Nanone Filimu. Niba uri mushya, reba ko wakanze subscribe. Dutangirana n'umusore hakuno mu ishyamba, bisa nkaho ari abakerarugendo, ariko noneho ku rundi ruhande tuhabona ingwe. Tuhabona ingwe bisa nkaho irimo iramurya insataburenge. Hanyuma rero umusore akomeza kugenda, ariko atazi yuko hari ikintu kirimo kiramukurura, imufata ikamukurura agatabaza. Hanyuma reka dutangire agafilime kacu k'uyu munsi. Umusore atangira ari mu ishyamba. Ese ndabona ari ibinwa bisesa isupu, bisa nkaho ari umusangabutaka, ariko nyine arimo aragenda mu ishyamba. Hanyuma ku rundi ruhande tubona abasore babiri, umwe yicaye ku ruhande ari kurya imineke, undi aryamye, bisa nkaho baje mu butembere. Hanyuma rero mugenzi we arimo aririra imbuto, bigaragara yuko nta kibazo afite, akaba yitwa Yanuma. Yanuma akomeza kugenda akontorora ishyamba uburyo rimezemo n'uburyo inyoni ziri aho ngaho zirimo ziravuga. Dukomeza kubona wa butaka wambaye nka Adamu na Eva, akomeza areba yitegereza, bisa nkaho hari ikintu arimo arashaka. Ariko indoro ni ya yindi nyine, nagukuraho ijisho, aba yarakaye, bisa nkaho nyine hari ikintu kitoroshye arimo arahiga. Mugenzi w'uwo musore uri mu ishyamba nawe ari aho ngaho, arimo ararya imbuto. Hanyuma ya ngwe nayo ikomeza kugenda ibareba, ibitegereza. Mugenzi w'uwo musore uko yakaje mu ishyamba ajya ku ruhande, hanyuma ibinywa bisesa isupu nawe arimo araza, bisa nkaho yari ageze ahandi ba bandi bari, atangira kuzunguza umutwe, arawudedeza, bisa nkaho yishimye. Hanyuma mu kuhagera niko guhita yataka za mbuto, bisa nkaho yari ashonje kandi akaba ari bon appétit, bisa nkaho na wa muntu uri mu itente atigeze amubona, ahubwo ahita wiwaza yataka iki za mbuto. Hari uwari uri kuzirya rero, yari agiye ku ruhande, bisa nkaho agiye kwihagarika, arihagarika. Undi nawe arimo ararya imineke hano nk'inkende, wagira ngo ni inkende rwose. Ewana arimo ararya afite appétit ya yindi yo ku rwego rwo hejuru. Hanyuma rero uko akomeza kurikiye, mwibuke mu ishyamba ntabwo bari bonyine mu ishyamba, twakomeje kubona harimo igisimba kigenda kibitegereza. Murebe iyi film. Ikindi, niba uri mushya, kanda like, ukande subscribe, utubwire muri commentaire icyo ino filimi iri bukwigishe. Hanyuma rero ko wa musore yakomeje kurya imineke y'abandi atazi ngo ninde wayihashyize, nyiri kuyihasiga nawe arimo aragaruka avuye kunyara, mu kuza asanga imineke, niko guhita rero batangira kwirukanka mu ishyamba. Mu kwirukanka ariko birukanka basakuza, bakomeza kugenda birukanka mu ishyamba basakuza. Uko basakuza, ya ngwe nayo irahari, irimo irabumva, yabumvishije, itangira gutera umwatako. Mu gutera umwatako rero abandi nabo bagerageza. Ibinwa bisesa isupu uko yari yakurikiwe na Yanuma, agerageza kumwihisha, aramwihisha, ariko Yanuma mu gukurikira asanga uwari umutwariye imbuto yakarenze, ariko mu by'ukuri ni uko yari amubuze, ahubwo yari ari aho hafi ngaho arimo arijya. Nuko binwa bisesa isupu abatsindiye za mbuto gutyo gusa. Yanuma nawe yahise asubira inyuma, nuko dukomeza kubona binwa bisesa isupu yirira nta kibazo rwose. Uyu nguyu we ni bon appétit, ndabona arya nk'inkende neza neza. Hanyuma rero nk'uko twabibonye, Yanuma asubira inyuma, wibuke mu ishyamba nk'uko nabibabwiye hari ikirimo. Binwa bisesa isupu nawe ubwo niko guhaguruka hamwe yari yihishe, aba arahasohotse, atangira kugenda abutabuta, agenda yirukanka. Nuko ya ngwe nayo iri aho hafi. Iracyabitegereza ibyo bikora byose, ibyo barimo iracyabareba, akaba ari na hano twatangiriye filime. Nuko rero Januma akomeza kugenda yikatisa katisa mu ishyamba nk'aho ari iryiwe, kandi mu by'ukuri ishyamba arimo si ryeru. Ishyamba twabonye dore ikirimo, tubona mugenzi wiwe Bazumva ryari nawe aho aryamye ku ruhande, ameze nk'uri muri paradizo sha. Uko mubibona rero nanjye niko mbibona. Reka turebe ikiri bukurikireho. Gusa icyo nzi cyo, uno musore nawe aha hantu ntabwo ari buhace amahoro. Nuko rero nibwo mwataka ku ruhande mugenzi we aramukurura, arasakuza cyane. Mu gusakuza rero, mugenzi wiwe Bazumva ryari arahaguruka, atangira gushaka ahantu ijwi ririmo riraturuka. Niko gusa nk'uwumva ahantu ijwi rivuye, ni ukuza rero ashakisha mugenzi wiwe, niko guhita asa nk'ukubiswe n'inkuba. Yahise akubitwa n'inkuba mu kubona ibibaye. Hanyuma rero ahita asubira inyuma yirukanka, arirukanka kibuno amaguru, kibuno amaguru, kibuno wese. Sinzaguruka muri iri shyamba, iri shyamba.